పక్కన పెడితే We turangira ahantu uwo musore ari. వాడి అలవాటు వెనుక ఓ మంచి ఆలోచన ఉన్నప్పుడు మనం సపోర్ట్ చేయాలి. ఏమంటారు? నేనేం Ni icyo ugiye kutubwira? అనలే గానీ Nta kintu na kimwe mfite kubabwira. ఈడు నీకేమవుతాడు? ఏం కాడండి. Mupfanikize ntacyo. ఏం కాడు కానీ జరిగింది విన్నాక Ariko banza wumve inkuru y'uyu musore, irababaje. Ibyamubayeho ni ikibazo, ntabwo mufashe kuko dufite icyo dupfana. నాకు కోపం వచ్చింది. Narakaye rebe umusore ati narakaye. ఏంటంటే Kandi iyo ndakaye, wumva amagambo, ati narakaye kandi iyo ndakaye, yegeze inyuma wa mwana. ఇది నా సమస్య. Biba bibi cyane, kiba ari ikibazo. Atuje ati narakaye kandi iyo ndakaye birahinduka. Hagurutse umusaza. మళ్ళీ కొట్టేటట్టయితే వాడు పనిలోకి రానంటున్నాడు. వాడు వచ్చేటట్టయితే We banza umbwire ahantu ari. మీరు కొట్టనని మాట్లాడండి. Ndetse unsezeranye ko uri bubimbwire. ముందు ఆ బాబుకి క్షమాపణ చెప్పి Ikintu cya mbere, reka mbanze nsaba uyu mwana imbabazi. తర్వాత నీ కోపం విషయానికి వద్దాం. Hanyuma.